Shalom, urugo rwiza ni ijuru rito. Mu rugo rwiza, ikiganiro hagati y'abashakanye ndetse n'ikiganiro mu muryango wose ni ngombwa. Abashakanye bagomba kugira umwanya wihariye wo kuganira. Baganira ku bibazo, baganira ku byiza, baganira ku ngorane, bajya inama, babwirana n'amakuru y'ubuzima bwabo bwa buri munsi. Nibwira utavuganye n'uwo mwashakanye, ujye umenya ko wagiye kure y'inzira nziza. Niwumva utazi amakuru y'uwo mwashakanye, mbese uri nk'umunyamahanga kuri we, cyangwa se uri umuturanyi kuri we, ujye umenya ko wataye inshingano. Ikiganiro nicyo gihuza umuryango, kandi icyo kiganiro kikarindwa ibyonnyi by'uyu munsi birimo telefoni, birimo televiziyo n'ibindi birangaza mu muryango. Nimutangira kuganira mu muryango, bene ibyo byonnyi mujye mubishyira kure yanyu, kuko bibuza ikiganiro nyacyo. Uko abashakanye bakunda kuganira niko urukundo rwabo rukura. Uko batabona umwanya wo kuganira, niko urukundo rwabo rugwingira. Niba rero uri impamvu yo kutaboneka ngo uganire n'uwo mwashakanye, hinduka, kuko iyo ndangagaciro nawe irakureba. Ugire umugisha w'Imana, urakabaho.